Nektarin. Tugiye kureba uburyo ushobora kwirinda inkongi y'umuriro ituruka kuri gaze batekesha. Nicyo kintu tugiye kureba. Hari ibintu by'ingenzi ugomba kwibandaho kugira ngo wirinde inkongi y'umuriro ituruka kuri gaze iyi ngiyi dutekesha. Ikintu cya mbere tubwira abantu kugira ngo ubashe kwirinda iyo nkongi y'umuriro, nkuko afande yabivugaga mbere yuko wowe utegura amafunguro, gutegura amafunguro ntabwo ari ukuza gushyira isafuriya hano ku mashyiga kugira ngo uteke. Gutegura amafunguro mvuga gutoranya umuceri, guhata ibirayi, gutonora ibitoki, ibintu nk'ibyo. Mbere yuko ubikora uzi ko uri buteke kuri gazi, banza winjire mu gikoni cyawe urebe nimba aha ku icupa hari akantu gafungura gazi kayijyana ku mashyiga kugira ngo iteke. Murakazi mwese? Aka urebe nimba gafunze nta muntu wagafunguye. Icya kabiri urebe uyu mupira ujyana gaze hano kugira ngo iteke, urebe niba utangiritse, nimba bishobora kuwurya, sibyo? Ikindi cya gatatu ni hano ku bibiriti. Ibi bibiriti urebe niba bifunze, murabizi mwese ibi bibiriti hano, urebe nimba bifunze. Icyo nurangiza kugikora ufungure inzugi n'amadirishya by'igikoni kugira ngo uze kurangiza gutegura rya funguro ryawe. Yari niba hari yari yasohotse cyangwa hari aho yanyuze ibashe gusohoka, wa mwuka uyisohore ujya kubirangiza ibyo yari iri mu nzu. Niba hari n'iyari yasohotse yagiye, umwuka wayisohotse, sibyo? Hanyuma ibyo byose iyo ubirangije, ubundi hari umuntu uteka yarangiza akazimya hano ku kibiriti. Niba cyari gicanye yarangiza ahishije akazimya hano, akibagirwa hehe? Ku icupa. Hano iyo waretse ntuwafunge uyu mupira ukaza kwangirika, gasi yuzura inzu yose. Ibitegereje akantu gato cyane we nuzu ugacana, nibwo mujya mwumva ngo gaze yaturitse. Ntabwo ari iri icupa riba ryaturitse, ahubwo kubera ya yindi yuzuye ahantu hose yakiye rimwe, wumva bituritse. Muri kubyumva? Ikindi hari n'undi uza hano ntahazimye ahishije, yamara guhisha akaza agafunga hano hariya kahihore. Ibibaho umwana ashobora kuza akangaka akakamanura, iyo akamanuye ya gazi kubera ko itasanze umuriro hano ntabwo yaka, ahubwo isohoka ijya hehe? Hanze, igakwirakwira mu nzu, ishobora no kugera ku muturanyi ucanye imbabura bihita bigaruka mu nzu yawe bigaturika, ukagira ngo ni iri cupa ryaturitse. Ikindi we nimba uhishije funga ibi bibiriti, nurangiza ukureho uyu mutwe, iyi regulator, kugira ngo umwana ntabwo yashobora kuza kubyicomekera ariko abisanzeho yabifungura. Murabyumva? Ibyo nubikora bizagufasha kwirinda inkongi y'umuriro ituruka kuri gaze batekesha. Mwese mwabikurikiranye? Hanyuma ibyo ushobora kubikora rero, ariko impanuka ikanga ikavuka birashoboka, ushobora kwifashisha ibi bikoresho dufite hano kugira ngo uyizime. Iyi kizimyamuriro cyangwa iyi fire blanket ni ikiringiti cyagenewe kuzimya umuriro, cyangwa ukifashisha n'iyi sume. Iyi sume rero uyifashisha he? Ubundi umuriro kugira ngo wake ugizwe n'ibintu bitatu: ni ubushyuhe, oxygene duhumeka. Umuriro buryo utayibonye ntabwo wakwaka. Niyo mpamvu bakubwira ngo ntukaraze imbabura hehe? Mu cyumba uryamamo, kubera ko na wa muriro yambabura irakenera oxygene muyisangire, nirangiza igucura umwuka upfe. Muri kubyumva?
ikindi umuriro kugira ngo ubeho ni ubushyuhe oxygen n'ikintu kigomba kwa iyi sumero ari kintu zagufasha ubu kuri iri cupa bishobora kuba hagize fuite yabaye ahanga wacana hariya bikaza bikakira ahanga iyo byakiyano ushobora gukoresha iyi sumi bitose ngira ngo ari benshi mwabibonye twitosa hariya iyi nta kindi ibigiye gukora iyo uje kwishyiraho hano ibigira ngo ibuze oxygen kugera gute kugera kuri uyu muriro niyo mpamvu no mwisafuriyo bitombotse bakubwira ko ushobora gukoresha iyi sume cyangwa waba ufite umufuniko nk'uyu nguyu ukaza ugapfundikira ubu bujije oxygen kugera kuri wa muriro uri kwaka mo hano iyo rero bibuze mujya mubona abantu bacana ibibiri te bagashyira mu kanwa mukavuga ngo nabamaji iyo amaze kugicana agashyira mu kanwa abumba umunwa oxygen ntibasha kugera kuri wa muriro umuriro ugahita uzima mukagira ngo nabamaje uzamubwira bikore umubwira uti komeza wasana urebe ko adashya turi kugendana iyo rero bitombokeyemo hano ufite indi safuriya iri bujyeho cyangwa ufite umufuniko ku buryo oxygen itageraho ntaguza ngo ushyireho gutya murabona ukundi kumanura oya ushyizeho gutya uca mu mpande ukagutwi ahubwo uraza ukegera ukaza gutya urabibona iyo ngiye gutya umurongo ngenda nkwegezayo nkaza apfundikira iyo maze gupfundikira umuriro urazima hano kikiringiti ukuntu gikoresha urakirambura ngiye kubibereka uko uyikoresha hano n'abantu bafite ryashyiga rimwe rya rindi risanzwe rimwe batereka ku icupa iyi ngiyi ishobora kugufasha uhita ukirambura warangiza ukaza murabona intoki zanjye zigaragara hano mba nirinda yuko ashobora gushya wegera rya cupa rero witonze ugaca bugufi ukaza ukagira gutya urabibona iki gihe hano iyo byatombokeya oxygen hano nyibujije kugera ku muriro gutya uhita ufunga ku buryo nta hantu umwuka uri bunyure ni amasegonda make 30 umuriro uba wazimye iyo utabona oxygen sibyo mwabibonye na hano harimo ikiringiti gisanzwe ya blanket izi ziragurwa mu makenka abiri ziba zirimo uragenda ukababwira ngo mumpe ya blanket iyi ngiyi nayo ishobora ikora nk'uko iyi sume ikora bakoresheje isume kubera ko ariyo abantu benshi bashobora kubona sibyo afande yigeze kubabwira ikintu bita gaz detector ni aka ngaka murakabona aka ugashyira mu gikoni ugacomeka muri purize hano iyo ucometsemo ugashyira hafi nko muri metero imwe aho hafi n'aho gaze iri iyo usohotse ko karasona iyo ugezemo rero mu gikoni ugasanga gasona kirazira gucana aho gufungura inzugi n'amadirishya ukareba ahantu yaba yanyuze ukahafunga warangiza ugategereza ko ivamo kagaceceka mwabyumvise urakarindira nta minota kugira ngo ibanze ishyiremo niba kagisona kirazira gucana turagurwa aka ni ka gaze detekita fandegeze kukababwira ugacomeka muri purize hano hafi mu gikoni muri purize ucagingamo telefone iyo usanze rero kari gusona iyo kumvise gaze yasohotse ko karasona iyo usanze kari gusona kirazira gucana ucanye ya gaze yose yuzuye mu nzu igira gute iraka nawe uhagaze ibihari ubu nayumva iyi nu irananuka urakingura inzugi n'amadirishya ugafunga hahandi yanyuraga warangiza ugategereza ko kagira gute gaceceka icyo gihe ntabwo uba wemerewe no gucomeka telefone muzi impamvu ntagiye mucomeka telefone mukabona utuntu tw'udushashi muri purize turazamuka turasimbuka turi iyo gaze ihari turaduhita tuyicana hari igihe gaze yasohotse yuzuye mu nzu wacomeka telefone pa
kabira turi. Nabyumvise. Satugere rero kucyo bita ikizimya muri. Ibyo byagenewe kuzimya umuriro inkwi ibintu bya plastique n'ibindi. Ako ntago cyagenewe kuzimya gaz. Sibyo? Kwa gukoresha iki ngiki cya gaz kibamo CO2 gaz izimya umuriro cyangwa icya powder. Ikizimya muriro cyose rero ibanga ryo kugikoresha. Ibyo tugiye kureba. Tazagenda ukijugunye mu muriro ugire ngo kirazimye. Oya. Ahubwo urabona kano kantu. Aka. Muri kukabona mwese. Aka niko bita safety pin. Uraza ukagakuramo. Ariko kirazira kugakuramo wafashe hano hombi. Ntabwo gashaka kuva modo. Nabibonye. Ugakuramo ufashe hano hasi. Iyo umaze kugakuramo. Kindi cya kabiri akubwira ngo fata uyu mutwe wanyu. Hano. Uherekeze hehe? Abahano. Abahano niho bareba. Ariko nabahanga aho bayobozi. Reka mwebwe turangize nabari yagiye kubibereka. Sibyo? Iyo umaze kugakuramo rero. Bakubwira icya kabiri ngo fata urabona ahantu hagenewe gufata ni hano hano ntabwo byemewe kuhafata kuko ivamo ikonje cyane iwe n'ubushyuhe bw'umubiri bikora sirikwi ukumva ni nk'umuriro ugufashe ufata hano nabibonye ufata hano ukerekeza ahandi umuriro uri guturuka ahandi uri kuzamuka niba byakiya niho utunga uyu mutwe wagaze muri metero zingahe ebyiri sibyo warangiza bakakubwira icya gatatu ngo kanda huza utu tuntu twombi iyo uduhuje ya gazi zimye umuriro irimo irasohoka igahita ijya kuzimya wa muriro babyumvise aka kantu rero ni keza kugatunga cyane sibyo iyi ngiyi igura 50,000 oya mwikumva ko ari menshi twumvikane kasumvikane hari n'ibitoya ariko wikumva ko ari menshi mwebwe mwicaye hano mwese iwawe mu nzu ushobora kuba utunze ibintu baje bakaguha nka miliyoni imwe ukaba utabyemera cyangwa inzu yawe ukaba warayubakije ukoresheje miliyoni eshatu uti 50,000 byo kurinda miliyoni eshatu zawe bigutwaye iki wikumva ngo ni menshi witekereza ahubwo ibyo ufite utekereza abana bawe n'ubuzima bwawe 50,000 byo kukurinda ni menshi ntabwo ari menshi hari n'uduto hari n'ibitoya bigura 35,000 gutyo uragenda wageraho babicuruza ukabaza ukabona se ikintu cyose kimeze azanye gazi itarimo Gacho muy.
Agaraga chome. Musaruro nuko nuko abaturage barakoresha gaz ari benshi ni gahunda abaturage bamaze kwitabira ni gahunda ya leta gahunda ishishikariza abantu kurengera ibidukikije no kurangwa n'isuku aho umuntu ategurira amafunguro ye iyo gahunda rero imaze kuba imaze gusesekara mu bantu benshi barakoresha za gaz mbere rero yenda abantu bari batarabimenya nubwo hari utubazo tumwe tugenda tuvuka tumwe na tumwe tw'impanuka iturutse kuri gas ariko biturutse ku burangare bw'uyikoresha na cyane yuko uri huyikoresha nta burangare ukuye kugirana na buke tweretse abaturage rero tubamara impungenge uburyo wakwirinda impanuka yose yaturuka kuri gas ndetse habaye n'ikibazo kivutse tuberetse uburyo bakoresha ikizimya muriro ngendanwa hanyuma barangiza bakikorera akazi kabo umutekano gahunda ya leta yacu tukayishyikira turengera ibidukikije hanyuma duhoranira n'isuku aho dukoresha imibare ihagaze ite mbere y'uko mukora guno ubukangurambaga cyari ihagaze bite nyuma y'umukangire buno ubukangurambaga bwo imibare y'izo impanuka zituruka kuri gaze ihagaze bite yenda nonaha imibare ntayo nitwaje ariko impanuka aho tutangiriye ubukangurambaga impanuka ziragenda zigabanuka ni nk'uko nta nubwo yo novuga ngo izo mpanuka cyangwa izo nkongi z'umuriro ziraturuka kuri gase gusa hariho n'ubundi burangare butandukanye buturuka buterwa n'intuza cyane cyane reka mvuge yenda nkangaho turi hafi hano ku mashyirahamwe kuri iyi nyubako y'amashyirahamwe ya Nyabugogo umuntu kubona atetse hanyuma karyama gasinzira imbabura nibyo atetse bikabura kirengera bikaza kurangira ibyo aryamiye bifashwe bigafatisha bikaba byarafatishe iriya nyubako bigatwara imbaraga nyinshi rero kugira ngo dushobore guhosha iriya nkongi ibyo byose ni uburangare bw'umuturage utetse aho kugira ngo akora ako kazi akarangiza aryame mu gihe atetse akanaryama ibintu bikabura kirengera ibintu bigatera ibibazo nka biriya ariko nta nubwo n'ibyo ngibyo gusa abantu ku kintu cyo cy'uburangare bagomba kwirinda niba ukoresheje gas hanyuma warangiza ukisohokera ukagenda ariko ibyo watangiye gukora ubisigende kugiye nibirangira rero ibyo watunganyaga byangirike nibyo wabitunganyirizagamo byangirike kuko isafuriya ni mu kanya gato kubihiye hanyuma bikarangira rero bitwitswe n'inzu cyo ni ikintu cy'uburangare rero yenda abantu batari bazi imbere bari bazi yuko ibyo ukora byose wabikora nta kibazo kirimo nk'uko abantu bakoreshaga yenda batekeye kumbabura ariko ngo biratandukanye birasaba kugira ngo ubuhari ukingura amadirishya ukingura urugi umuyaga winjiremo icyo gihe cyose nubwo gaze yabisohoka ntabwo ishobora kuguturikana imibare rero iragenda igabanuka mu buryo bugaragara kubera aya mahugurwa tugenda dutanga hirya no hino haba mu baturage mu ngeri zose kandi bamaze kubimenya barabyitabira ndatekereza yuko na hano wabonye yuko nta muntu ashaka kugenda kandi ubu bakabaye bagiye ariko kubera ari ikikorwa bose twese kitureba abantu bateze amatwi barumva na byanadushimishije cyane kubona nta washatse kugaragaza ikintu cy'uburangare cyangwa iki akurikiye kandi barabyikoreye ubonye ko n'inkongi ivutse bayizimya biturutse kuri aya mahugurwa tubahaye ugereranyije n'ibikoresho byo guhosha inkongi no kuyizimya ibiciro biracyari hejuru mu gihe umuturage ashishikarizwa kugura gaze ndetse yanaremerwa na leta akayihabwa ugasanga noneho ibijya kuyizimya bibaye imbogamizi kubera ubushobozi harakorwa iki reka nkubwire rero buriya bizimya muriro tugaragaje hariya hanubwo binanahenda ukurikije agaciro k'iby'uburengera niba ugiye hariya aho babicuruza hari ikibiro bibiri hari ikibiro bitandatu hari iki cyenda ugura mu bushobozi bwawe kandi bikagenda bikarengera abawe bikarengera n'ibyawe kandi ibyawe bifite agaciro kenshi none se ko umuntu agenda akagura imodoka
ukagura imodoka miliyoni 50 ariko wajya kureba ugasanga nta kizimya muriro ufite gito yangendanwa kiwa washyizi wawe kigura 15,000 kigura 20 warabyibagiwe ariko ubyibagirwa gute ese kufite inzu ifite agaciro reka tuvuge inzu y'agaciro gatoya tuvuge nk'ari hakurya mu gasyata yenda miliyoni 2 ariko ubundi uguze ikizimya muriro cye 2025 kikarengera miliyoni 2 urumva ari igihombo ese ko abaturage bishyira hamwe ese we ntago bamukimina ese ntiwajya no muri banki ukaguza amafaranga ese abantu bakoresha uburyo bwinshi butandukanye bwo kwegeranya imbaraga zabo kugira ngo umuntu agure kiriya kizimya muriro biturutse ku bushobozi bwe 2020 2030 bikarengera abawe n'ibyawe wireba agaciro k'ikintu giye kugura kiri buze ukurengera kikarengera n'ibyawe none uvuga uti biriya ndabyihoreye oya ahubwo reba akamaro igikorwa runaka kigufitiye nurangiza ugende none se nk'ubu iwawe ntufite televiziyo televiziyo sigura amafaranga angahe hari kizimya muriro mbese ufite wumbaza ikizimya muriro gifite wasanga rero umuntu agenda kihutira kujya kugura televiziyo 400,000 ikizimya muriro kibuma 20,000 kirahenda ubwo rero tugomba kurenga ruriya rwego ruvuga ngo iki ngiki kirahenda ariko ukibagiza akamaro kigufitiye kubawe no kubyawe no kumutungo wawe.